hindura amateka y'umuntu agahinduka n'Imana ahindura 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 ahindura amateka y'umuntu agahinduka n'Imana ahindura amateka y'umuntu agahinduka n'Imana ahindura ahindura amateka y'umuntu agahinduka n'Imana ahindura amateka y'umuntu agahinduka n'Imana niwe rufatiro ruzima Fatiro rusima na wundi ni Kristo ni weru fatiro rusima na wundi ni Kristo ni weru fatiro na wundi ni Kristo niwe rufatiro ruzima na wundi ni Kristo niwe rufatiro ruzima Nungami waje Niwe rufatiro ruzima Na wundi Ni Yesu Niwe rufatiro ruzima Ni Yesu Kristo niwe rufatiro ruzima na wundi ni Kristo niwe rufatiro ruzima na wundi ni Kristo Amateka y'umuntu agahinduka n'Imana ahindura amateka y'umuntu agahinduka n'Imana
a great transport. Amateka y'umuntu agahinduka imana ahindura amateka y'umuntu agahinduka imana ahindura Amateka y'umuntu agahinduka n'Imana. Oh, haleluya Yesu. Mana tuje imbere yawe. Tuje kuvuga imirimo yawe ukora. Bakunzi bagusengarwa bari ku migabane itandukanye y'isi, abari mu gihugu cyacu, abari muri Amerika, ndabizi ko nkunda kubasuza cyane, abari mu Bubiligi na inshuti zacu, n'abamutoni ndabashuhuje, inshuti zanjye nkunda cyane, n'abari muri mu Faransa, mwese mbahaye ikaze. Murabizi ko tumaze igihe turi mu mwanya w'amasengesho, dusenga Imana turi mu gihe cy'amasengesho y'iminsi 40. Uyu munsi ntabwo ndi njyenyine, maze iminsi mbazanye abaramyi batandukanye. Uyu munsi ndi kumwe n'umuramyi w'umubyeyi, nubwo murabona ko akiri mutoya ariko n'umuramyi mu minsi mikeya nzabazana n'umutware we, ariko bafite amashimwe, bafite ibyo Imana yakoze. Tumaze kuturimbira indirimbo nanjye iramfasha cyane, ngo ahindura amateka y'umuntu agahinduka n'Imana. So turimbye niko mu bintu Imana yakoze, uratuma ahindura amateka y'umuntu. Wahabwira nk'abantu badukurikiye kuri kana nk'ibintu Imana yaba baragukoreye, mbese byakubaka imitima y'abantu. Murakoze cyane. Amazina yanjye nitwa Nirere Francine, abenshi banyita kuri Mireye. Mireye. Imana yahinduye ubuzima bwanjye koko. Imana ishimwe. Na twavuze ngo Uwiteka ahindura amateka y'umuntu agahinduka. Nabibonye. Ndibuka igihe kimwe ndi ku ishuri. Najyaga njya ku ishuri akenshi mu rugo bitameze neza kubera ikibazo cy'amabuye. Ariko ndashimira Imana yuko Imana yagiye ihaba iramfasha. Mbese amashuri yanjye ntabwo byangoye kwiga, kandi mu rugo nta bushobozi buhambaye bari bafite, ariko icyo gihe narasengaga Imana ikagira uko ibigenza. Imana ishimwe. Icyo ni ikintu cya mbere Imana yahinduye ku buzima bwanjye. Narize ndarangiza, mbese bigenda neza. Ikindi Imana yankoreye kitazamva mu mutima cyane, yigeze kunyuza uburwayi bukomeye. Mana ishimwe. Kiriya gihe narasenze ngeze hahandi, mbese kuri umuntu avuga ngo ageze finale, icyo kintu mbese ntabwo kijya kiva mu mutima wanjye. Imana yaragikoze. Ikindi cya nyuma noneho cyo kirusha ibindi byose, Imana yankoreye. Kiraguhita twereka imitego. Yankoreye ubukwe bwiza cyane. Iyo kuri ubutwe bwiza cyane, yahinduye ubuzima bwanjye. Iguha n'umutware mwiza. Niyo mpamvu ngo ahindura amateka y'umuntu agahinduka n'Imana ahindura amateka y'umuntu agahinduka
n'imana uziko koko mise numva hano wakuye indirimbo no na mateka imana ihindu na udukurikiye kuri kamera Yesu ashobora guhindura amateka yawe urumva ko mu gihe wigaga wumva ko bitashoboka warize urarangiza shitani ubone koko haje guna kazi ubuje no kukazi Demone zarapfuye zose zose twaravuye Imanishi gwiki ngiye kuzatuma umutwara wadukuri ikiganiro birakazi warize urarangiza mese kubona munabona ukiri mutoya Yesu nokubera Imana uracyari mutoya bakunzi bagusenga rwa erega Yesu yahindura amateka turi kumwe n'umubyeyi tuvugite umugeni Kwenye mjeni imana yahindura mateka afite umunezero kandi ndamutunguye namutunguye simutunguye namutunguye rwose namutunguye aratubwiye ngo Yesu ahindura mateka y'umuntu agahinduka kandi ukavuza ibintu bikomeye kurangiza amashuri kwiga Imana ikamukiza uburwayi mwami Yesu we Imana ikamuhakazi ima noneho ikintu gikomeye ndabizi nange nararubyiruko ikintu gikomeye ikamukorera na mariage akona ukavuze mu mucyaro se ya ni Kigali muna mariage hani Kigali Imana yakoze imirimo wabwira iki umwana w'umukobwa uri kumva yakicira inzira kubera ko naniwe kubera gutegereza wamubwira ikintu namubwira namubwira akitonda ubundi agasenga agasenga ikindi kintu atazi ubwo bwanjye bwapfuye kabiri kubera covid kubera covid kandi kiragiye ni igihe kigora rimwe imbaraga zirashira hakaba ari ubwo bumeze ngo bareka tubikore tubirangize ariko imbaraga z'Imana zonyine no gusenga icyo nababwira rero nababwira ngo basenge cyane yikomeze kuri Kristo yikomeze ku mwami nta kintu na kimwe kijya kimunanira uzi ko ufite ubuhamya bukomeye nk'uko nyine twabiririmbye muri ya ndirimbo Uwiteka ashobora guhindura ibintu byinshi bikomeye ku buzima bwawe rero icyo nakubwira mugenzi wanjye uri hariya uvuga uti reka nirwanirire nicire inzira nijyane urumva muri covid hari amajwi mesha kuvuga ati wakijyanye ubwo nubundi nta batazafungura bo kabiri kose umuntu abananiwe wabaye intwari imana igumugisha urabukora bugenda neza ntabwo tujya kure tugiye kuganira ijambo ritoya nubundi turi hano ngo Yesu ahindura amateka ese waruzi ko amateka ufite yawe Yesu yayahindura amateka ufite mabi amateka y'umubabaro hari igihe umuntu agira amateka meza n'amateka mabi ariko aya mateka mabi ufite aya mateka ushaka kunya amateka y'ibitutsuka mu buzima bwo guhora utukwa ushaka kunya amateka yo guhora ucuri umuntu agora gucura buri munsi ushaka kugira amateka yo kubaho uri impfubyi nta n'uwaguhamagara ayo ni amateka umuntu agira ushaka kugira amateka yo kubura akazi ukamara igihe warabuze akazi ushaka kugira amateka amateka mabi ajya atera no gutuma umuntu agira turoma buge ariko Yesu ajya ahindura amateka Imana ishimwe Yesu aguhindurire amateka ushaka kugira amateka ukicwa n'inzara ukabura n'ibyo kurya ayo ni amateka ushobora kugira amateka ukabura umwenda wo kwambara ayo ni amateka ariko ndajya nkubwire ngo nk'uko Yesu hari ibyo ahinduriye uyu mubyeyi uturi imbere utwica ruhande ni nako Yesu yafata amateka yawe akayahindura Yesu yahinduye amateka ku buryo atinyuka akabivuga imbere ya kamera nta soni afite ahari kurira kwarira umuntu nijoro bwacya mu gitondo impundu zikavuga ndagira ngo nkubwire ijambo ngo Yesu aguhindurira amateka mu mama nkurikiye mubyeyi nkurikiye musore nkurikiye mukomwe nkurikiye ntiwicire inzira ntiwicire inzira ngo wishinge ntiwicire inzira ngo wirwane ntiwicire inzira
uniwumve yuko upfuye birangiye. Yesu afite imbaraga zo guhindura amateka yawe agahinduka. Ntiwirwanirire, ntiwirwanirire ndakubujije, ntiwirwanirire umwuka w'Imana nyowe, ntiwirwanirire. Yesu afite imbaraga zo guhindura amateka y'umuntu agahinduka. Hano hari ijambo ry'Imana muri Yeremiya ibice 29 ku murongo wa 11. Hari ijambo rivuga ngo erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, na mahoro si bibi, kugira ngo mbarememo umutima w'ibyo muzabona hanyuma, niko Uwiteka avuga. 12 kandi muzanyambaza, muzagenda musenga, nanjye nzabumvira. 13 muzashaka mumbone, nimunshakana umutima wanyu wose. Imana ishimwe. Erega nzi ibyo nibwira. Imana izi ibyo yibwira ku buzima bwawe. Muri aya masengesho ndajya birashoboka kurara amateka yawe arayamara mu mashuka, birashoboka kurara urwana n'amarozi ukarara urira urwana n'amarozi, ibitanda bigenda urarushikagurika ari ayo mateka. Ayo mateka zahinduka. Birashoboka ko nicaye wanabuze na minirivare wayibuze, wabuze uko ubigenza, wabuze n'uko abana bajya ku ishuri. Ayo mateka zahinduka. The way ni for. Birashoboka ko wicaye aho ngaho uhora ubwiye mamana wahinduye amateka. Mukanya na niko ningana n'umuntu w'Imana nanyemera zatanga ubuhamya. Imana yahaye umwana, yamuhaye umwana mu bintu bikomeye. Aho tuganama ngo Yesu ahindura amateka. Birashokura aho ngaho ubwonko kuma nanjye nzabona urubyaro rwite. Yesu ayo mateka azayahindura. Yesu ajya ahindura amateka bikamenyekana. Iri jambo inavuze ngo erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, na mahoro si bibi, kugira ngo mbarememo umutima w'ibyo muzabona hanyuma. Noneho ndanya ngo tugire icyifuzo twese muri kano kanya. Nakavuze byinshi. Fata amateka yawe mabi ubwire Yesu ngo aya mateka ni mabi, yafata uyahambire uyajugunye muri pubeli. Ufata amateka umindurire amateka yanjye meza. Hari amateka mabi abademoni bari baragutujemo, hari amateka yo kubura amahoro, hari amateka yo kubura akazi, hari amateka yo guhera iwanyu, hari amateka y'ubukene, hari amateka y'uburwayi, hari amateka y'ubukode, hari amateka bari barakwanditse bagushyira ahantu, bagushyira ahantu wumva ari aho ngaho uryamye. Ayo mateka abwira Yesu ngo aya mateka yafata uyahambire. Imana ishimwe. Uyahambire uyajugunye muri pubeli. Amateka mabi Yesu yajugunye, ubwire ngo Yesu Kristo nize ndemera amateka hani wasamano na ndemera amateka mu buzima bwanjye, ndemera amateka nzamurura umunezi. Hari amateka atuma umuntu adasinzi, hari n'amateka azamurura umuntu umunezero. Umva nkubwire mushiki wanjye, amateka ababyeyi bataguhinduriye, amateka umuryango utaguhinduriye, amateka utabonye muri ba okere, muri ba tante bawe, Yesu ayafite mu biganza ngo ayaguhindurire. Yesu amateka utabonye, waba uri impfubyi utarabonye ababyeyi, Yesu afite ababyeyi. Yesu ni byose kumufite. Waba nta cyerekezo na kimwe ufite, Yesu yaguha icyerekezo. Ndakubwiye ngo Yesu ahindura amateka yawe. Amateka y'uburwayi umaze mu gihe, amateka y'ubukene umaze mu gihe, ayo mateka Yesu aje kuyahindura. Muri aya masengesho turimo y'iminsi 40 ndagira nkubwire ngo amateka warubayemo Yesu ayahinduza amateka mazima
the way and the form. Amateka warutu ye moyumu babaro, Yesu arayahinduye. Ndagira ngo dusenge. Amateka, imani simu, amateka yogufata bikagucika. Yesu ayahinduye. Nami Yesu nabigira gute ko numabiza. Amateka yogufata bikagucika bikagenda. Nayo waruzi, ayo Yesu arayahinduye. Acira amateka mazima. Acira amateka guhesha kugira ijambo. Acira amateka guhesha kugira umunezero. Acira amateka guhesha kugira gakire mu gihugu. Acira haleluya. Acira amateka guhesha kugira gakire muri famiye yawe. Acira na bango ya nifo. Acira amateka guhesha kugira gakire hutuye mu muryango wa. Acira amateka guhesha kugira gakire muri biro yawe no mu kazi kawe naho mukorana. Uratambuka kugujyanira n'inza kubera amateka bari baraguhambira abarozi. Hari kugiye kujutambuka bavuga ngo Imana yamugiriye neza. Mana mu izina rya Kristo wa Nazareti, uri Imana ihindura amateka, abantu bagahindura amagambo. Ijambo ryawe yavuze ngo ereguze ibyo wibwira uzagira abakwizera, si ibibi ni ibyiza, kugira ngo umure utureme mu mutima w'ibyo tuzabona hanyuma. Navuga ngo tuzakwambaza, tuzajya tugusenga, nawe uzatwumvira. Senge umuntu wese ukurikiye gusenga rwa ngo umukureho imigozi yari imuhambiriye. Niyakira amateka mazima, niyakira amateka y'umunezero. Kuriya yagagenda ameze nk'uwihishe, bivane ku buzima bwe. Kuriya yagenaga ameze nk'ufite ikimwaro, bivane ku buzima bwe. Kuriya yagagenda abantu akamutaramiraho, bivane ku buzima bwe. Kuriya yagasenga ntirigende kubera umubabaro, bivane ku buzima bwe. Kuriya batajyaga amuhamagara, bivane ku buzima bwe. Ndaramaniwa zakole mandona, nasenze ngo yakire amateka mazima. Hari amateka uremeye abantu bawe, hari amateka uremeye abanyarwanda, hari amateka uremeye ababyeyi mazima, hari amateka uremeye abasore mazima, hari amateka uremeye abakaba mazima, hari amateka uremeye abakurikiye gusenga rwa bari ku migabane itandukanye y'isi, hari amateka uremeye ababyeyi bari bafite abana barabanani, ariko uremeye amateka yo guhinduka. Abana barahindutse, ibyari uburara bivuyeho, ibyari mayibo bivuyeho. Uhinduye amateka, abana bagiye mu mashuri. Uhinduye amateka, abantu babonye akazi. Uhinduye amateka, abantu busubuka we. Uhinduye amateka, abantu bagize ijambo. Hala wene kosini mandona. Uhinduye amateka, dayimoni akozwe n'isoni. Uburwayi burakize muri aya masengesho. Uhinduye amateka, ingumba zibonye urubyaro. Uhinduye amateka, biramenyekanye abantu bagiye kukuvuga kuri Imana ibikoze. Urakoze mwami, kuri Imana ubikore kuyubahisha bikamenyekana. Ubaro dukurikiye wese niyakire guhindurirwa amateka, ahindurirwa izina. Urakoze mwami, amazina amamuveho, amateka ahinduke. Urakoze ukoze mwami, mu izina rya Kristo wa Nazareti, amen. Imana ibagirire neza, kandi Imana ikomeze guhindura amateka. Kandi hamwe ko nzagutumira wowe na shumba wawe muze mutuganirize. Uyu muntu aravuga ati gusenga rwabo twadutumiye nabaye ndorosheje abantu bakavuga tuko kubasogongeza, ariko badutumiye tuzagutumira tuganirize. Imana yakoze. Turavuze ngo bye bye.